ikaze kuri igihe sports aho dokumeje kwifatanya n'abanyarwanda muri bino bihe byo kwibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi kuri uyu wa kabiri tariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 2024 ikipe ya Lyon Sport y'umupira w'amaguru yifatanyije nayo n'abanyarwanda mu kwibuka genocide yakorewe abatutsi ni igikorwa cyabaye kitangiwe n'urugendo rwahagurutse kuri numero 5 kicukiro cyerekeza ku rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa hano Inyanza ahari imibiri y'abatutsi bagera ku 105 bazize genocide yakorewe abatutsi kuri uyu munsi rero abafana ba Lyon Sport abayobozi abakinnyi b'amakipe yabo y'abagore ndetse n'iyabagabo bari baje hano Inyanza kubwirwa amateka y'ibyahabereye cyane cyane banyuriramo uko byagenze kugira ngo narune urwibutso ruze kubakwa dore ko urwibutso rugizwe n'ibice bitatu harimo imva basuye irimo nyine imibiri y'abatutsi bagera ku 105 biganjemo abari mu cyahoze ari eto Kicukiro aho hari hahungiye abatutsi benshi muri genocide yakorewe abatutsi bari kumwe na n'ingabo za minwari zibarinze ariko zikaza kubata ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 4 mwaka w'1994 aribwo haje gufatwa icyemezo cyo kubazana hano Inyanza aho muri kubona kugira ngo baze kwicirwa n'urugendo rwa rurerure rw'ibirometero bitatu aho bakoze urugendo kuva ku isaha y'isaha 12 bavuye hari Kicukiro nyine kuri eto bazanwa hano aho bagendaga bashinyagurirwa bagenda bicwa bikaza kurangira abenshi biciwe hano ahangaha turimo turabona hambere ho amateka batubwiye ko icyo gihe hari ikimotari niyo mpamvu bana bazanye hano kugira ngo bajugunye ahantu kure cya gikorwa mu byukuri gisanzwe kinagaragaza ubugwari bw'izahoze ari ingabo z'umuryango w'abibumbye ndetse n'umuryango w'abibumbye muri rusange n'umuryango mpuzamahanga uburyo batereranye abo batutsi bari bahungiye muri eto bakaza kubasiga mu maso cyangwa se mu bintu y'intera hamwe zaje no kubazana aho zikaza kubabicira ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 4 aho buri tariki ya 11 hakorwa n'urugendo rwo kwibuka ruza gusorerwa hano Inyanza buri gihe bibuka abo batutsi baze genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994 bibuka n'uwo munsi uko byagenze ni amateka yaje gusobanurwa kikaba ari kimwe mu bice bigize mu rwibutso iyo imva aho bashyinguwe iyo mibiri yabagera ku 105 uretse icyo gice kandi iyo rwibutso rufite n'igice cy'ubusitani ubusitani turimo turabona ahangaha nabwo rufite amateka manini cyane cyane ko ubusitani burimo ibimera bitandukanye bigaragaza akamaro k'ibimera cyangwa se niho wakwita ibimera nyine bisanzwe uburyo byagiye bigira uruhare cyangwa se mumaro muri genocide yakorewe abatutsi n'amateka maremare nayo yagiye asobanurwa mu gihe gice cya gatatu kindi cya runo rwibutso ari kiriho amazina y'abatutsi bashyinguye hano muri runo rwibutso cyane cyane mu rwego kugira ngo ayo mazina ahore yibukwa atekerezwaho anagaruka mu mitwe y'abantu kuko ni nayo ntego kugira ngo abacu duhore tubibuka ntibazibagirane hajya havugwa rero ibintu bitandukanye aho umuyobozi w'ikipe ya Lyon Sport yaje mu by'umwihariko gushimira abafana bari bitabiriye kino gikorwa hanyuma akomeza no kwifatanya n'abanyarwanda muri no bihe muri no minsi ijana yo kwibuka abatutsi ba genocide mu mwaka w'1994 uyu munsi uko tujya tubikora muri ibi bihe umuryango wa Lyon Sport dufata umwanya tugakora urugendo tugasura rumwe mu nzibutso ziri mu gihugu kugira ngo twifatanye n'abandi banyarwanda muri rusange mu kwibuka kwibuka kubera iki twibuka muri rusange abanyarwanda abatutsi bishwe muri genocide yabakorewe 1994 kubera ko ni ngombwa nk'abanyarwanda umuryango wa Lyon Sport uri mu bandi banyarwanda tugomba rero kubibuka kugira ngo tubasubize agaciro kabo by'umwihariko rero nk'umuryango wa Lyon Sport umuryango w'abari sportif abapfuye n'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu n'imiryango yacu aba nabo turabibuka ariko noneho no muri abo harimo abakunzi ba Lyon Sport abanyamuryango cyangwa se n'abashinze Lyon Sport harimo abakinnyi bayikiniye harimo abasportifu bandi muri rusange abo nabo turaza tukabibuka tugakora iki gikorwa kugira ngo gikomeze kibere isomo n'abandi basportifu abasportifu cyane cyane harimo urubyiruko igihe genocide yabaga muri iki gihugu imbaraga z'urubyiruko zakoze akazi gakomeye cyane gusenya igihugu no kwica abantu ubu rero nanone ni byiza ko dukoresha izo mbaraga urubyiruko rwacu mu kongera kubaka igihugu mu kongera kubaka siporo nyarwanda kuko siporo ziko ni urukundo ni ugukundana ni ugufatanya ni ugufasha kubaka igihugu abo rero iyo tuje ahangaha bakura amasomo
menshi cyane cyane ko benshi bashobora kuba baragiye bavuka nyuma ya genocide yakora abatutsi genera kane iyo tuje nanone hano amasomo twakura bakatuganiriza bakatubwira urupfu abantu bapfuye abanyarwanda bapfuye ku buryo twakura amasomo yo kwandika ibi kandi akaba yaje none kwibutsa urubyiruko cyane cyane kwego runiroshyigikira ikipe ya Lyon Sport kutasa nkaho biraye cyane cyane ko mino minsi ya genocide hari urundi rugamba rwo guhangana n'abantu bapfobya bashaka gupfobya no kugobereka amateka yabaye mu Rwanda abo ngaba bakabikoresha bigifashije hanini n'imbuga nkoranyambaga aho yabasabye guhangana nabo ngaba bakomeje guhakana genocide yakorewe abatutsi ndetse no kwipfobya asaba bariyo by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange b'urubyiruko guhangana nabo ngabo babidusobanuriye mwabyumvise ubu kigezweho no kwihakana abayikoze arayiteguye arayikora ubageze igihe cyo kwihakana urubyiruko rero twebwe mwebwe abandi n'aba sportif muri rusange ni inshingano zacu natwe yo kurwanya abo ngabo bashaka kwihakana bakoresheje social media bakoresheje sport bakoresheje n'izindi platform zindi kugira ngo turwanye abo bashaka kwihakanya n'icyo rero igitekerezo cyatumye gituma buri mwaka dukora urugendo tugasura rumwe mu nzibutso no kugira ngo bamenye amateka y'igihugu cyacu tumenye amateka y'igihugu cyacu tumenye uko genocide yateguwe tumenye uko yahagaritswe yateguwe n'abanyarwanda cyangwa mikorere n'abanyarwanda ihagarikwa n'abanyarwanda amahanga yose arebera ibyo byose ni byiza ko abana bakiri bato urubyiruko rubimenyamenya amateka no kugira ngo umenye ubutwari icyo ari cyo kuko kubaka igihugu bisaba ubutwari no kukitangira muri domaine zose umuntu yaba arimo reka mu izina ry'umuryango wa Nespo reka mbanze mbwire abanyarwanda twese dukomere twihangane kuko imyaka 30 ishize tubuze miliyoni irenga y'abacu ubu twaba tubyibuka birasa nk'aho byabaye ejo cyangwa ejo bundi genocide ni icyaha ndengakamere utibagira uhora wibuka igihe cyose bagira ngo bakomeze mbwira urubyiruko mbwira abasiporutifu ko dufite inshingano mbwira abasiporutifu ko dufite inshingano yo komora kubaka iki gihugu niba genocide yarabaye nuko ikiremwa muntu icyo gihe cyarangwaga n'urwango bamwe bakanga abandi twe rero turasaba kurangwa n'urukundo biciye muri sport tugakomeza gukundana tugakomeza kubaka igihugu biciye mu mbaraga zacu umwe muri domaine ye hanyuma ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwiza ry'umuryango wa Rayon Sport ndabashimira kuko barayobora igihugu mu rukundo baraha abantu kwibuka ni byiza kwibuka uko twibuka bakabitwemerera tukibuka bakora gahunda ku buryo abanyarwanda n'abanyamahanga twibuka izo nzirakarengane kandi bakaba guverinoma leta y'ubumwe ishyiraho gahunda ishyiraho ingamba zo kubaka igihugu abanyarwanda bose turi bamwe dukundana baduha amahirwe amwe batwigisha gukunda igihugu batwigisha urukundo mu gihe kera amateka habaga mu kwigisha urwango icyo ni ikintu twabashimira kandi biragenda bigira umusaruro mwiza aho igihugu kigeze aho abanyarwanda bageze ibintu bishimishije turizera ko igihugu cyacu tuzacyubaka tukagera aheza hashoboka
mubandi bafashe ijambo harimo n'umuyobozi w'abafana b'ikipe ya Rayon Sport nawe wagarutse kuri ibyo gikorwa basanzwe bakora kuko atari n'ubwa mbere ikipe ya Rayon Sport ibikora basanzwe bifatanya n'abanyarwanda kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bakora n'ibikorwa bitandukanye bya bibera mu fan club n'ubwiryo n'ino nawe akaba yakomeje kugenda yifatanya n'abanyarwanda muri bino bihe turimo ko bugendo kuza gusura ku kwibutso cyane ku nzibutso kuko subwa mbere tuze gusura ku nzibutso za kuzibuza abatutsi bakorewe Jenoside 1994 ni message twa tugira ngo tanko Rayon Sport ni ikipe ifite abaturage benshi mu Banyarwanda ndetse ifite n'urubyiruko ndetse Rayon Sport kabe ni ikipe twanavuga nubwo wenda n'amandi makipe yagiye agira icyo kibazo cyuko hari abantu benshi bayavuyemo na Rayon Sport barimo benshi abafana abakinyemo ibyo byose rero bigatuma tugomba gutanga message kugira ngo ibintu nk'ibi bizongere kubaho kugira ngo n'abayikurikirana cyane cyane muri sport mu byishimo twitugira n'umwanya wo kugira ngo tu muri gihe cy'icyunamo habe uko baba ariko tunibukenye tuye amateka mabi yaranze igihugu cyacu ntazasubire tube aba mbere kuko turi benshi kugira ngo dutange message nziza kugira ngo u Rwanda rw'ejo ruzabumeze neza kurushaho. Akaza ndetse n'umutoza w'ikipe y'abagore Rwaka Claude nawe waje kugira ibyo atangaza cyane cyane n'uburyo basobanurira abakinnyi barimo n'abanyamahanga ese ibihe bimeze gutya babyitwaramo gute nawe akaba yagiye abigaruka ni urugendo rufite byinshi rwigishije ku bakinnyi bacu by'umwihariko ku bakinnyi bacu especially hari abantu bari bakiri batoya bo bigiyeho amateka ni benshi byungutse by'umwihariko kuri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 rwari urugendo rwiza rubafasha gusobanukirwa uko yateguwe uko yatangiye n'uko yaje gusozwa ndibaza yuko bigiye byinshi cyane. Ubwo rero turacyari muri gahunda zo kwibuka ni iminsi ijana ariko by'umwihariko turi mu cyumweru cyo kwibuka icyumweru kizakomeza kujya ku itariki ya 14 ariko ni n'iminsi ijana izarangira ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa karindwi dukomeza kwifatanya n'abanyarwanda mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo namwe mwese mukurikira igihe sports aho muherereye abanyarwanda by'umwihariko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi tukaba twasabye gukomeza gukomera no gukomeza kubaho cyane cyane kuri iyo ntego kugira ngo abo bagiye nabo bakomeze kubona agaciro mu basigaye kuko bakomeye no gukomeza kwitwara neza no gufasha igihugu mu gutera imbere.